Mu by'ukuri nibwo bwa mbere nari ntorotse mu rugo. Nakundanye n'umuhungu, mukunda kandi nawe mbona ko ankunda. Aza kunsaba yuko ku itariki 31 tuzaba turi kumwe. Nza gutoroka mu rugo, byari nka saa 4 z'ijoro, kuko we twavuganaga kuri phone yaparitse hirya y'igipangu cyo mu rugo. Ndatoroka nyine batabizi, icyumba cyanjye ngifunga bagira ngo nyine ndimo. Ndaje gusohoka, ndagenda, tujya mu modoka, turagenda nyine kwishima bimwe by'abakunzi nyine biri aho. Ndangije, ubundi ntabwo nari ndi kunywa inzoga. Mu by'ukuri byarangiye nje kunywa inzoga, ariko yari yabinsabye ko ngomba kuba nanywa inzoga, ariko natekereza ninywa inzoga nkasinda ukuntu ndi butahe nyine mu rugo meze. Mu by'ukuri urukundo ruraryoha, inzoga narazinyweye nk'uko yabinsabye, nanze ko kumubabaza. Majije kuzinywa, majije gusinda cyane, ambwira yuko agiye kunyura, kuko njye ntabwo nari nzi ngo ndi hehe. Kare kare nari nashoje gusinda byarangiye. Anjyana iwe, mbonye ko ngeze iwe ndavuga nti: "Se ko utanyuye?" Aravuga ati: "Bitewe n'uburyo mbona umeze nabi, ntabwo nakujyana iwanyu, byaba byarebeka nabi iwanyu, byatuma bakubwira nabi, ugasanga havutse ikindi kibazo tutigeze twitegura. Ahubwo wowe ryama nk'amasaha nk'abiri, uraba umajije kumera neza, nanjye hari utuntu nje dutuma nkuhereza tugatuma nkukura muri hangover." Narabyemeye, ndaryama. Ahubwo naje gukanguka bigeze nka saa 11 z'ijoro ku itariki ya 1. Ni ukuvuga wararyamye ukanguka byageze saa 11 z'umugoroba, bwarangije gucya muri make, turi tariki ya 1. Yego. Wari wagiye 31, uvuye iwanyu 31? Nari navuye mu rugo 31. Ubwo ndangije ambwira yuko ukimeze nabi kandi butangiye kwira, nugera iwanyu barakubaza ibibazo byinshi, usange wituye mu kibazo utari bubashe kwikuramo, ugasanga nanjye nyuma bingizeho ingaruka. Mu by'ukuri naramukundaga, ndamwumva. Tuvugana yuko ku itariki 3 mu gitondo agomba kumfata akangeza mu rugo. Deje njyewe nkinjira nyine nkareba uko nsobanurira ababyeyi, ariko nabwo biza kongera kwanga, biba ngombwa ko nongera ndarara. Yego, ku itariki 4 nibwo yatangiye kujya anyurira nyine, ambwira amagambo mabi ankomeretsa. Ndangije ndamubwira ni ok, aho kugira ukomeze kumbwira nabi kandi ibibazo ari wowe wabinshyizemo, sawa, bye, reka ngende. Ubwo uko iwacu bazabifata azaba ari uko. Ubwo iwacu bavuga ni genda, bavuga ati ngwino, nta kibazo. Ubwo nyine uko bazabifata ni uko nguko, ako urampemukiye. Naje gusohoka muri icyo gipangu cyiwe, ndataha. Ngeze mu rugo banga ko ninjira. Banze ko ninjira, nguma hanze, nanabasobanurira ntibabashe no kuba bananyumva. Nagiye ku mukobwa w'inshuti yanjye, ndarayo. Ni ukuvuga ku mukobwa w'inshuti yawe niho waraye iri joro ryatambutse. Umukobwa w'inshuti yawe wibana se, uba iwabo nawe, bimeze bite? Ni umukobwa w'inshuti yanjye nyine wibana, yego, niho naraye muri iri joro. Nawe mbona hafitemo utuntu ntazi, ndavuga ni reka nongere nsubire mu rugo ndebe ko bambabarira. Mu by'ukuri n'ubu ngubu nari mvuye mu rugo, banze kuba banyakira mu rugo rwabo pe. Babyanze, bansembeye. Ahubwo wowe na cameraman mwamfasha, niba ari ahantu mufite mwaba mucumbikiye, mukaba mwancumbikira. Ese kuri kunseka? Erega njye ndababaye, ndababaye pe. Inkuru yanjye murumva ishekeje ku buryo mwanseka? Ni ukuri njye niyo najya nza nkabamesera imyenda, nkabakorera amasuku yose, nta kibazo pe, ariko iki nkajya mbona aho ndambika umusaya. Ese ubu ushatse kumbwira ko umukobwa ungana nawe nta famille ufite, cyangwa se nta nshuti ugira, ku buryo wahita waka icumbi abantu utazi, ubonye bwa mbere muhuriye ku muhanda? Famille kuba nzifite zirahari, ariko buriya umuntu muhuriye mu nzu aribwo bwa mbere niwe mwizerwa. Yego, wowe ushobora kunyumva kurusha uko famille yanjye yanyumva, yego. None se akazi kose uzi kugakora? Ubu hari n'umuntu ufite kuba ari kutureba nonaha, akaba akeneye umukozi, akeneye umuntu wo gukora ahantu runaka, yanamusiga no ku duka, yanamukoresha n'akandi kazi runaka. Akazi kose washobora kugakora ako ariko kose utarobanuye, cyangwa wenda hari exception y'utuzi utakora? Oya, akazi kose nagakora nta kibazo, yego. Ariko ubwo bisaba ko wanagakora bagucumbikira aho hantu? Yego, aricyo cy'ingenzi, kuba nakora banancumbikira. Nibyo byaba byiza. Yego. Okay. Ubwo mu bantu bari kutureba, hagize umuntu uramutse afite akazi, yankontakita nkamuhuza n'uyu mukobwa, akamuha akazi, akamufasha. Dufashanye, dufashanye.